Заворища.
bigusengera uyu munsi hari nazamutse umusozi w'iwacu mu Ruhengeri witwa Ndabirambiwe umusozi witwa Ndabirambiwe ni ukugera mu mujyi Musanze nk'iminota 15 usangaga ahantu benshi babirambiwe mu bintu byanjyanye nari ngiye kurambirwa nari ndambuye guhora murandumira muri mu busuhuke ndi kubwira Imana ndi ndambiwe guhora i Nyarugenge bari kundumira nk'abasanga ku Muhima atari iwabo ubutaha Mana nzabasanga iwabo sinari ndambiwe ibintu byiza abantu banshigikiye haleluya nari mbirambiwe mwari nabwiye Imana ngo ndabirambiwe nari ndi kumwe n'umuntu w'umumama nzamuboherereza namubwiye nti yanyuzeho kare karati mfite icyifuzo ndambiwe kikimeze ute ati hari akadeni mfite ariko mfite inzu ndi kugurisha nabuze n'uwo nyindika ngwino tuje kubirambirwa turazenguruka turabirambirwa turazenguruka turabirambirwa karindwi kuzuye kitabiyo telefone ngo ngwino mu kiraraje ngo agiye kurotira ngo zana na cya cyangombwa cy'ubutaka ngo umubonane rwose ni byo birambirwa nahise nizera rero ko nanjye icyo najyanye kurambirwa imana yacumbi abantu bafite ibintu hano barambiwe tugere duca tubwire imana ngo turabirambirwa ubutaha ndi hano twize ijambo ryitwa kwizera ubushize cya kirimi cyacu mwihangane turavuga ikiga cyinshi amen turavuga ikiga cyinshi mwihangane ariko narasomye nsanga na Yesu yavuga igikiga kiga cyacu kirakaze byatumye urwana ikajyagayo tu kubera ko na Yesu yavuze igikiga ijambo rero Imana yampaye umunsi biravuga ngo gusenga kwande gutumye Imana ihindura ibintu gusenga dusenze uyu munsi gusenga dusenze gutumye Imana ihindura iki ibintu ubundi bene data inzira ziba nyinshi hari inzira abantu banyura ukaba utamenya aho bari bugaruke ubona bwe ngo ngiye mu gakinjiro ashobora kundegerereza ishorongi ngaca igitaramo i Muhanga ngahinguka Ngororero ni Musanze uwo ntambone uwo agategereza ngo korode ruhamanya yanyuse aha yavuye ko avuye kumuhoza mu Ruhengeri agiye mu gakinjiro akamutegereza bakamubura ngahita mani ngaca ibyumba Imana ikanyerekeza mu muhanda wa byumba unegeranye ishorongi ntagire ute ntambone ariko ndagira ngo mbabwire ngo Yesu ajya yicara mu nzira imwe itagira iya kabiri cyangwa itamakoni Yesu ajya yicara mu nzira imwe inzira imwe twaje kwicaramo yitwa gusenga niyo nzira yo yonyine imwe udashobora kubura mu kirisitu abaje mu iyo nzira twongera ngo amena cyane inzira imwe yitwa gusenga iyi nzira ushobora kumubura saa moya ari kaperi nawe ukamubura saa mbiri ari ireme ukamubura saa tatu ari kicuki ukamubura saa yine ari kaci ukamubura ari ku isaha ya saa kumi akaba arakubwiye ngo ni igitaro kumbi ndakubona inzira yitwa nimwe umuntu yasanze ikirema ngo cyicaraga ku irembo ahantu cyari ku irembo ni ku nzira gitambikije abantu b'abahanga baravuze ngo inzira cyicaragamo yari inzira y'abantu
umuntu arakibwira ati ko bahumye ati narahumye byatewe n'iki ati narahumye niko nisanze ati ni weho wihumishije ati gute nahumye nte ko navutse ndasanga ndahumye ni njye wihumishije gute arahubwira ati wicaye mu nzira y'abantu ariko wicaye mu nzira Yesu wahumuka ese uwo Yesu ni uwuhe ati njye wamusize ahantu ndahagaze ndi gutambuka ababwiye ikigenzi cyawe arabaha ngo ndavuze ngo nonaha haguruka ugende mbona nacyo gisa kinyiruta ngeze imbere nsanga aho abagore bari kurira ngo akana karapfuye bari kurangwa gapfuye twari tugigapfunze bamwe bati ejo twabonanye nako abandi bati karansekeye ariko Yesu mu gihe bariraga arahahingutse akabwira ijambo rimwe arabaha ngo tarisa kuri bumva karavuga ngo tarama abagashubije nyine arikomereza batageze imbere abageze ahantu hitwa i Yerusalemu abahasanze uwadedeye yaradedeye adedeye ku ibaraza iwaba ba nyirarume kubera kumutegereza imyaka myinshi bagejeje mu myaka ibiri bamutaho ahageze ababona umugabo abonye umugabo wambaye ikanzu itagira umuvuga arangije ngo Yesu aramubwira ati yewe tekara turi hano mfamaze igihe kirekire ahubwo ni iwacu ni iwanyu gutata tubu uko bana baranzanye ni iwacu banje aha ndagira ngo twerekeye sibe byifuzo ntabwo dushaka ibintu bizamara igihe tuzagaruka turi kumubwira ngo ibyo wakoze twarabibonye hamwe ndabona mama zigiye data yaranjaye na mama aranje na sogokura aranje na bakaka ntawe nkibona bansize ahantu barwaye Yesu aramubwira ati si none uwaguhagurutsa wakwemera ati si wabishobora hano hahagurukiraga ab'abafandi utari uwa minisitiri dore n'urategereje ko cyihinduriza bari abantu bose ni abashaka base bahita bamunagamo ati hano mpamaze imyaka 30 n'ingahe n'umunani urumva njye ntacyo ntakoze yazaramira ati si ko ndi kukubaza ngo ushaka kugenda wowe ukambwira abahakiriye abati iyo nciyuburuye niyo nciyuburuye marayika ntawe uwakigiyemo agarukana ibisebe kandi iyo marayika ahingutse nticiyuburure umva ibisobanuro ari guha Yesu umuntu ugeze arongera akazamuka Yesu aramubwira ati igihe waba ari inkuru hari undi mba amaze gukiza ahubwo ndategetse ngo ukorere uburiri bwawe ugire ute ati uwo muntu agiye nde uwo muntu agiye nde ati rero vana intera mu nzira y'abantu uyiterete mu nzira yose anyuramo ndabizi ari kuzaza amanukanye mu mujyi araje ageze ku muhima mutagereze gake nibumve imirindi y'uhamagara mpamagara ngo iki aturepete uburyo ngo Yesu mwene Dawidi subiramo Yesu mwene Dawidi arambwira ati none se bisaba iki kwicara mu inzira ati nta rundi rushoro ni ugutera mu gitabo tukikiriza bava ngo dukoma amajwi tukayakoma twatendereza tugatendereza nawe akaba aravuze ngo u abantu bari hano haleluya arambwira umuhungu aramubwira ati nzahumuka tuzahumuka abaricaye ngo atera amakorasi saa mbiri saa tatu saa yine ngo agiye kumva yumva imirindi yumva iki y'ikivunge cy'abantu abantu bakurikiye Yesu umwe ari kumubwira bati ugiye utangije na ka kandi ahandi baturebye naburaye imirindi bamwica ngo ariko akurikiranye yumva mu mirindi harimo umurindi abantu bari kumva umurindi haleluya yumva mu mirindi harimo umurindi arangije ngo abaravuga ati wa muntu waje yambwiye ngo mpamagare Yesu abayibagiwe uw'i Nazareti arabaha ngo Yesu we Yesu ati burayi buhamagara pari Yesu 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 ati hariho aba Yesu benshi hamagara ntubu
sinzi ukuntu ngo yibutse kuva ngo Yesu w'i Nazareti. Tuvuge ngo amena. Yesu mwene Dawidi mbabarira. Yesu atumvuze ninde? Petero ati igihe bakuvugiye sinturutse hanze wumva. Komeza tugende. Yesu ati ntabwo ndagenda ariko ninjye ubayobora ntaribwo munyobora. Iyaba ibyabo byacaga ku bantu byari ikibazo ariko turashimira Yesu ntibyacu bica kuri abantu babona igihe kitaragera ariko Yesu wari kubona kigeze haramwe ati ninde umpamagaye bati aha nene ninde Yohana ati uratangiye tuvuye rero guhagarara ubongeye guhagarara kandi Yakobo ati dore isasi kirageze kandi muzi ko tujyaga ari uko yavuze abantu baramukurikira nibo barajya mwewe mwewe ubwo mube mwarazanye ibifurumba by'ibigori n'ibishimbo murajya Yesu ntawuhara ariko njyewe ujya yavuze ndamukurikiye Yesu ngo yegeye imbere avuga ati uwo muntu mumunzane abahanga bavuga ko umwanzi w'iyi mpumyi ariyo yagiye kumushyikira ni wo Yesu watumye ngo genda umunzane ngo akimugeraho ngo baramubwiye ati umuntu rero wahamagaye yitabye ariko ninjye umubwiye ngo yitabe ngiye kuguha kondeso z'ibintu uramubwira uyu muntu rero mugenzi mbere ngo barandokoraga uvugaga make uvuge gutya niwe mufuka w'umuceri Ibyora undi myitinda kibyo ndavuga ndavuga mu cyase. Ariko bari. Aho kandi ngasubire mura. Ni mu myumvire ati nyihora ati icyo mfa nuko yita. Ibyo ndavuga ndabivuga mu cyase imbere. Mana we. Ibyo ndavuga ndabivuga mu cyase imbere. Mwinira gitinsindageza we wungeza aho ari. Kuba twageze aho Yesu ari bihagije. Haleluya! Kuba twageze aho Yesu ari bigisuka birahagije. Icyo wazanye ari bugisubize. Yesu arambwira ati bitasha. Ni byiza Yesu. Kandi ibyo arabatumiweho nahamagaraga ukubona njya ibyo bampaye kubera guhuma numpaye igikoroto cya kera nasabiraga umugisha numvaye ya noti y'umuntu uhetse umuntu yaheza z'ijana za kera ndambwira ngo Imana iguhe umugisha mbimenye iyo ngiye kugurira indazi bakambwira ngo narasaze ariko Yesu nabitewe no guhuma Yesu ati ndategetse hari ibintu Yesu aje gutegeka haleluya hari ibintu bisaba ngo Yesu ategeke arambwira ati ndagivuga ndategeke kumuka nawe ujye uha abantu arangije abagize atyo abaravuga ati umugabo utamukurikira ndikureba arangije ngo nawe agenda mu kivunge hari ibintu byatumye dukurikira Yesu hari ibyo yategetse hari ibyo Yesu yategetse haleluya arabitegeka natwe turamukurikira Muri iki gitabo abahanga bavuga ko cyari kigiye gukurwa muri Bibiliya ngo kubera ko nta mana ivugwamo. Impamvu nagisomye ni igitabo cyarengewe nuko kivugamo amasengesho cyane. Haleluya. Nta mana ivugwamo havugwamo nuko barasenga. Barasomye ngo basanzemo ingingo yitwa gusenga bakirekeramo. Esiteri rero ntabwo ndi mu buryo cyane uyu mukobwa mu bintu byamuranze yari imfubyi ari imfubyi igihe ngo Nebukadinezari yateragiye Yerusalemu akanyaga y'abantu ababyeyi ba Esiteri ntabwo babashije kurokoka babiguyemo hanyuma ngo arererwa kwa Morodekayi Morodekayi nawe yari minisitiri Morodekayi yari umucuruzi nawe yari umuzamu uyu mukobwa ngo yari ari mu bantu bari batuye i Shushani mu gihe abandi baturaga i Babuloni harimo ba Saduraka ba Meshake na ba Abedenego uyu mukobwa ngo ikintu cyamuranze mu mibereho ye
yari azi ko nta yindi nzira igifunguye usibye inzira yo gusenga arangije ngo akabona ayandi marembo ari inzugi ariko ngo apfumurira mu irembo ryitwa gusenga ngo igihe yasengaga ubundi kiranga umunyamasengesho agomba kumva ijwi ry'Imana ubundi twose twandikira ibyifuzo tukabyandika tukabishyira mu akaragaseke ntabwo Imana yirukaga ngo ibisome ahubwo umwuka wera arabisoma akajya kubwira Imana ibyo mwanditse niyo mpamvu no mu bintu twagakwiriye kujya tugira icyifuzo cya mbere ni ukugira umuvugizi witwa umwuka wera ubundi ufite umwuka ahita azamuka bibiliya yaravuze ngo niyo tubivuze nabi agerageza kugoronzoka ngo akababwiye imana ati yasabye inzu ariko dore serikeri maze n'uyu mwaka yiraramo rimwe bizagenda gute imana umwuka tibanza ukuraho serikeri inzu zabize ejo mwumvishe akamaro k'umwuka abantu bashaka umwuka haleluya araza akorogamiza ibintu twavuze ndashimira umwuka umfashe dushimire umwuka esiteri ngo imana ikamubwira ngo nashingiye ku mateka nzakugirira neza ndashingiye gukura imfubyi nzaguha icyubahiro esiteri ngo agasenga agakukiriza umunsi umwe ngo ari gusenga imana ibiteje vashiti ikibazo cyo gusuzugura n'umunsi ngo ni vashiti wabyikururiye yabitewe n'amasengesho ya esiteri imana isubiza esiteri iteza vashiti ibibazo niba ngo iyo urimo usenga ngo imana iguhe akazi uba uri kubwira uko arimo ngo vamo nkajyemo yego iyo uri kubwira imana ngo mpe inzu yo guturaho nta nzu itagira nyirayo muri kigali nta n'ubutaka butagira icyangombwa uba uri kubwira imana ngo yake vashiti uyibwe yego ubwo zitera se vashiti akunjisha ubwo zitera se vashiti yifata baramubwira bati vashiti umwami aragushaka umwami wahe umwami ni igiti umwami ni nde mugende mumubwire ngo burya si buno andetse kumva imana iri kubwira zitera ziteguriye gukenyera ngo umwami baramubwiye ngo umugore wawe yagusuzuguye kandi ntibishoboka ko uyobora abantu urugo rwawe amahirwe ahari amahirwe usigaranye ni uko abakobwa bagihari watwemerera tukagutoranyiriza undi mukobwa usimbura vashiti ati wi nzima igisubizo cya esiteri ni ugutoranywa kw'abakobwa imana itasiteri ndagutabaye esiteri ati bizanyuraho imana iti bindeke haleluya ibyo uri kubona nta nzira birekera imana haleluya bindekere hari uri gukunda isura mu cyumba arambwira ati dufite abakobwa beza mu bihugu 127 bazi kwikubita furusheri bazi kwambara neza abakobwa bavutse barya neza abakobwa batazi gusenga ariko bazi kwitera agapfunde turabafite watubabare tukabagucagure kwa kana gukomeye hariyo abakobwa babiri kwa kana k'umukire hariyo abana umwami ati mubazane nzatoranya ngo baratoranye bageze ku bayuda bati none nubwo natwe turi abasuhuke turemera ko turi abacaka none mu birori njyo twazamo bati muhawe karibu ntacyo tuzanye se mutubabariye mwatoranya na kariya gakobwa wenda kakazaherekeza abandi kakazaherekeza abandi mu birori ariko imana akabuzeho nako bikagaragara ko kageze mu bandi bati
wa mugabo umwe ati abakobwa 126 kazabanyuramo mukazanira kubona n'imyato zarakije kiyeranje ese itari ngo bamukubise ku gipanda ati ndagushimiye ma haleluya uburyo bwa mbere wabugize ute Esteri bati mu bantu barajya kuyisiga no gukaraba no kurya ibiryo by'ubwami ngo muse neza urimo abakobwa ngo bagakubita ibikapu bakabikubitamo za jipo z'ibenu zigeza umwati umwami nambona nahenuye asahita yemera umwami nabona mbikugenda nje azahita umwami nabona mbikuraba nk'isamake azahita agira ute nshingiye no kuri papa kubera ko we na papa bahuriraga mu nama azahita yemera Esiteri bo muramaza batuzanyica tusimbye Yesu ntakindi haleluya batusimbye Yesu nzaga wabona yinjira mu gitabo cy'imbiri aho bagiye kwisengera na bibiliya Ati batuzanye bazanamo n'abasazi. Abana bakabona ngo ari kuvumuye batuma imishaki bipira mu mworoze ibera mwisha. Kumba ari kuvuga ati cyagiye barakambwiye mama. Kumbwira ko nahanze ahakandagiye. Uri kuma cyakindi kinezeza ko kubona kandi Imana yarakubwiye. Haleluya! Nakara Mwami wawe ndi ku musozi narambwiye ndagushimira ko wangaburiye mama ndagushimira ko wanyambitse uri se w'imfubyi n'uru rugamba ntaba ari njye ururwa ahubwo ururwa umwuka ngo akaba amukozeho ati yego Yesu wataratikiye mu mufata wa musozi arambwira ati ibyacu bigaragara nk'ibisuzuguritse ariko twabirokeye Angira ati muzabibona ku munsi wo gutoranwa ati wasaze uwanduza ari hari uwanduza uzanyura he ati yavuganye nanjye umunsi umwe barisiga ngo igihe bisize akajya gusenga bisiga ajya gusenga ngo urukara yazanye ararukomezanye umunsi umwe abakobwa bati bagiye kubamurikira umwami buri wese sitiri mube Ayishira. Masha. Ya cyageze ngo tumurikirwe umwa. Yego manishi. Abiteguye kumurikirwa umwami. Haleluya. Amen. Ya cyageze ngo ikibazo gihure n'igisubizo. Ubundi Yesu ashobora kudahagarara nawe mu kibazo. Agahagararaho tuzakwica. Ubundi mu gihe abantu tugira ibibazo tutagira tudafitiye ibisubizo. Yesu we agira ibisubizo cy'abibazo ibibazo uyu mugabo twewe ibibazo byaratwishe tudafite ibisubizo ariko we afite ibisubizo ibibazo bitaraza abagira ngo ikibazo cyawe rero kizahure n'igisubizo cye ati buri wese nasitire abakobwa hariyo nabonye ndareba ndakwanda ariko n'abadozi baragwira hano bayigeza hano bayigeza hano iramanu kigera ha hano ha bageza umukobwa yikubitamo undi ati munzanire bya bindi bakubita ku munwa nemeza umwana baba bikubisaho kandi ibi bintu ngo mu Bisirayeli ngo byagaragazaga umukobwa uzira uri mu gihe cy'imihango ko atemerewe kugera aho abandi bari yabisigagaho kugira ngo bamumenye niyo sitire y'ubu umukobwa ati munzanire iby'umutuku hano ndasiga ubururu hano umuhondo umwami aremera barangije bati umukobwa wa mbere ari bujya gutora igisubizo igisubizo umukobwa wa mbere wasohokaga imperura yabunuje ku manwa akagira aca umwami turamumusubizeho njaramuwe uriya wambaye kuriya ntagira ute
mumushira hari mumucenyeza gatende vuba vuba undati buriya bamwangiye iki se undati kangende njewe agenda ari kurangiza samaki umwama turiwa ko ari kureba ko mfite matara mu maso niwa ko ari kureba kurangiza samaki yumye kuraho nawe wagira uta undi mwaka ari guhenuka umwama turiwa yabaye iki ati nizitire ati niwo mumwigeze aba baravuza bati kugira ngo tubigizeyo rimwe wa mukobwa w'ikirangirire wa depitaze aza nta wundi uri bumutege muzane ka kanyacaro ka kayuda kazi katazi kwambara ka kandi kahwereye ka kandi kaza kwisiga karasenga abari hano tubye mwamena utazane kaze nako gaha umwanya abandi wagiye kubona wabona depite ari njye ati umukobwa wanjye nje kumureba babona ajora arinjiye umukobwa wanjye bagiye kubona babona na Morodika aje kureba umukobwa we na bote n'inkoni baturabamo mwicaza hariya Morodika batuje kureba ati nje kureba umukobwa wanjye batuba mu mwihorere na bote nta kibazo abayuda bose mu nguni Mani shime, anu wari kumvi mana, haleluya. Abayuda bose hehe mungu, bategereje icyo Imana yavuze bari kumuhima, bategereje icyo bumvise, bategereje icyo umwuka yatangaje, sema haleluya, baratumbereje. Wagiye kumva, ubu mwaravuze ati yabimubwiye mbere. Ati yavuze umwami kazi nubwo nziza si byo we ati nibyo ntibabahanuwe turi mu cyumba se ngo ese iteragera ko mujyaho babona ni umuturage ati mwihutishe umuturage vuba ngo marayika ushinzwe igitabo cyanditswe mu masezerano umva ngwabara akizamuye akigejeje imbere ya data wa twese arati ndibuka wabwiye hadasa kuzamugira umwami kazi umwuka ati ati ayo makuru ni njye wayamuhaye yesu ati ateze itere ndamuzi ibizima biti ahantu hari uwafenze iyo sitade tuyibayemo abakuru bati iyo sitade tugizute tuyibayemo abamarayika bati iyo sitade tugizute tuyibayemo imana data itininje wivugiye n'akanwa kanjye ko ndise w'imfura nkaba umugabo w'abapfakazi nanjye iyo sitade ngizute ibyawe imana ibirimo ibyawe imana irabizi imana ntabwo itumye ahubwo iriyiziye gukomera imana yacu amashyi menshi mukobwa mateye cyangwa kutishimira ati nishimye ikibivuga ati kutishima ati ikibimbwira ko nzaba umwamika nahise nyishima ako kanzu keza imana tubwe duhita dushima ati duhita tubibona ibyo bya mu gitondo amen imana ivuze yitu serebura igura uti ndagushimye ko upfaye uwo mwana kandi ngo mu bintu byanejeje hano agaseka agahita aririmba ni uguhurira na pamela kuri santere do sante bagiye gukingiza hano ngo yiteye ubutaka na bebe mu mugongo akuriza amaso abona na perine yazanye bebe arambwiye ati ndi kumva nshaka gukenera neza mfasha cya bitabo haleluya arambwiye ati mufashe cya bitabo mubwire ngo akirebye ngo ababwiye perine ngo imyaka yo kurama kwawe ntabwo ari uko wakoreye imana neza ahubwo waramye kugira ngo ubone igisubizo imana izaba
tidorasa mwene wa tunyura arandi ngo tani nageza ngo cyakabiri cyasamwe kinize naho hana ati ntawe yaravuwe te kuko ntaye ni mana gijijini cyatu abantu baratsenga ngo banze babo kuba wavanje na manza terure kwici gihungu arebe ko ibyo yakugambiriyeho n'Imana yagambiriye ibintu nagira ngo ngutangarize ngo abantu baragambira n'Imana ikagambirira kandi umugambi w'Imana ku buzima bwawe urakomeye amen azitera ati naje gushyikira igisubizo Imana yoruka muri sitade abamarayika baruruka abapende hirya bategwa Yesu karame data wari warabitubwiye natwe bari kuvuga ikirimi tutari kumva tucaje mu mwakimanya mudasengaga icyo ni cyo tuvuganiragaho n'Imana kandi batisimura kuvugana na Yiri undi ati nayibonye nati ndi kukureba esiteri ngo atere intambwe mudahanze ibisubizo byacu biri ibisubizo byacu ahantu biri ntihajya ruswa ntabyumvise Ramundo washobora kubwira ngo nimo ndakugurira telemuzi. Hari umuntu wabijora. Ndabwo wabwira ngo ningo ntubantuza. Cyabwo wabwira ngo ningo nakarabye. Ahubwo iyi ngoni iyi ngoni niyo igiye kurobanura uwo Imana yavuze. Aha soro zate hakira bicamo ndakize ndikumva umwuka ari kumbwira ngo mfate ivoni. Zaraza timwuka rikomba mfate inkoni nka inkoni wasoro sayifashe yibuka ko ngufitanye isano na ya yindi Mose arambitse ku nyanja ngo yibuka ko ifitanye isano nimwe imaha umugabo witwa Lisera hare gihazi ngo genda urambije ku muntu asomye Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 11 n'uwa 12 Abango Yeremiya we uruzi. Aranga ati nduzi nkoni. Iyo muri Imana uga ngo baroye neza. Ngo koni ko ni ijambo ryanjye. Ko ni amagira ute. Miso. Aranga ati nkoni ni cyo. Dukwe ngiye nkoni ni toroshe. Ati nkaje tsa kwitunga wambaye ijipo bya ndwe nzamwe karabiriza. Nzayikuba arambira niwe hora esitera ati yari yarabitubwiye haleluya ngo teye intambwe ngo babakobwa bose bararunguka bati ninde ati ni wawe ngo usa nabi umwami ati nimutangazwe nuko asa nabi amazi meza ari bwabo nzamwikarabiriza wewe kanubwire wigira ikibazo ku gisubizo ni cyiza bizakina cyangwa umuntu wari wambara ibaze ikamubwira ngo nguramo ibaze asize rapfu hari umuntu ibiryo byari byabwira ngo winjye cyangwa bitabara wamugane wo wamuye ese teri ngo umwami amuhobere bamutera umuto Arunda ati sinzongera kumva ageze kwita hadafu ngo isa siteri bisobanura ngo uri inyenyeri imurikira umutima wawe komera imana abashimaje uri inyenyeri imurikira umutima wawe ariko mana abantu bari hano twongere guhamena cyane tugiye gusenga tubwire imana ngo turashaka guhura n'ibisubizo twazanye ibibazo none ni umuntu yikoza kurinda birambiwe akaba arakimanukanye ngo da ndo twagiye tumanukanye tubirambiwe kandi ndakurambiwe ngahura na bamubanjirize Imana nanjye ndi ndabwira ndi Imana ndakuzi aho twahuye ndahazi ndakwemye Esiteri Imana imushyize ibwami nk'igisubizo cy'Abayuda bose. Kumva icyo gihe
akorana mize umugabo n'umugore witwa Vashiti asigara ibwami. Ngo haza ngo muri iyo minsi Mordekayi ari gusenga ngo abareretswe, ngo yerekwa Bigitani na Tereshi bari kugambanira umwami. Arangije ati ni Imana ibivuze. Atuma kuri Esitera ati wenda gupfaka, ati byagenze ute? Ati Bigitani na Tereshi mukambinure bafashe amacumu bagiye gutera umwami ari kwinjira. Bwira umwami abe maso. Ngo babikontoroye basanga umwuka wa Mordekayi niwo, basanga umwuka acanye ku jisho, baravuga bati yeretswe neza. Ngo baba babikubise mu gitabo kinini cy'ubucurabwenge, ngo bakibika mu kabati ahantu hitwa Ikemata. Ahantu hitwa Ikemata barabika. Mw'iyo minsi ngo Hamana barinjiye ngo abonye Mordekayi baramubwira ati niko shaka ubona amabosi yaje. Mordekayi ati bosi ni Kirisitu. Ati uvuze ngo icyo ati Abayuda twemerewe kubararira Imana gusa. Ati cyokora ba Bigitani bazubarare n'abandi ariko njyewe navuye iwacu Yerusalemu kubararira Imana gusa. Arangije ati nzakwica. Uhashize akanya ngo waragiye abwira umwami ati mfite amafaranga ndashaka ngo Abayuda bose bapfe, kuko urebye imigambi yabo ntabwo twahuza. Ujya kumwica ugasanga yabyeretswe, waje kumuroga ugasanga yabyeretswe. Ngo Imana amubwiye ko arakora impanuka abantu twahuze bambe mbiti. Ati nubwo turi kubivuga wasanga ibyo turi kuvuga Imana yabiberetse, ariko ndashimira Imana. Haleluya. Nta kintu kiba Imana itakitubwiye. Yego. Arangije ati amukubita abwira ati zana ngushingire ko ugomba kubica. Ku iduka ry'Umuyuda urapfa, ku kazi wemerewe gupfa, kwa muganga Abayuda bapfe, muri karitsiye aho ubona Umuyuda hose b'Abayuda baba baraturitse bararira bati Imana waradutaye. Imana itije kumwe nawe. Ngo bibuka ko hari igisubizo cyabo kiri bwabo. Ubundi ngo Hadasa ngo ni izina ry'Igiheburayo risobanura ibanga, kubica ibanga. Ngo biva ku giti cyitwa umuhadasa. Mba gisobanuyeho ibintu byinshi ariko inyota yangendanye, nzagisobanura ubutaha. Noneho ngo Esiteri yari yarabitse ibanga ry'uko ari Umuyuda, yaranze kubivuga. Baba ngo bamwandikiye bati impamvu Imana yagushyizeho ni ukugira ngo ugire umumaro muri iki gihe. Abayuda bene wanyu bagiye gupfa, ntiwibwire ko ari wowe usiga. Ubikore cyangwa ubireke, nta kizabuza Abayuda cyamuturutse. Esiteri ndabizi ntabwo muri abo gupfa hari amasezerano atarasohora. Munsengere iminsi ingahe? Nanjye n'abaja banjye nta n'imbeba yemerewe kujya muri depo. Turafunga tubirambiranye, n'utazi gusenga uyu munsi arabyiga. Bazongera kurya itatu irangira. Arangije bati bati ni ugusenga ni umuco wacu turabimenyereye. Abahungu bikubita mu cyuma barasenga barasenga. Imana irababwira ubundi kikwemeza ko utari uwo gupfa. None uzaga gusengera urukumva uti narose napfuye, ndabizi ndapfa. N'umuroza akakubwira ati mukwa mbere n'ubu kiriho, ntonzongera kuruka nzabusubiza ibugande. Waje kubwira Imana uti Imana koko nshe Imana iti warose nabi guhaye inzu yo guturamo. Nubu uti sindapfa mba inzu yo guturamo. Ni hahandi bashingura Imana itavuga ngo ngereye n'abana kuba wari ufite. Ubwo Imana ibikwemeje ko mu mubare w'abarapfa utarimo. Nasenze Imana ngo ikababwira ati wowe uzakora muri biro nkuru, weho kugeza gitifu, weho uri meya. Ati ni Imana iri kuvuga cyangwa ndari? Turi kugira ngo tubwire ko tuzajya mu ijuru, none ngo tubwire iby'amaporomosiyo. Imana iti ndi Imana ivuganye
Esiteri ngo amasengesho arangiye arambaye ngo ntibyari byemewe kugera ibwami umwami atagutumyeho. Esiteri ngo akora mu mifuka aragenda ngo akigerayo umwami ati uri Umuyuda? Esiteri ati oya. Ati none ko wagira ngo urerekwaga? Ati nerekwaga. Ati ubu nari ndi gutekereza kubwira umugaragu ngo aza akubwire ndi kugushaka none urizanye? Arangije ati Imana ishimwe. Ati se ushaka iki? Ati nari nje kugutumira mu nkera. Ati ariko hari umuntu nabonye hasi wavuze ngo byakozwe na Hamani unzanire na Hamani ifi yahiye. Hamani ngo ahageze bamukubita ifi. Hamani ati gira icyo ugaba mwuri urugo wa mwami. Umwami ati ushaka ijya zitera. Ati icyo nshaka nshaka ngo ejo mugaruke. Kumbe ari kugira ngo ya minsi itatu yuzure ubwuzure bw'Imana abone ikintu avuga Imana ishyigikira. Amen. Baragarutse. Hamani ati ejo nari yifata baguha ingoko. Hamani ayidije kumbe atazi ko imbere arayishura. Bagenzi be ati b'Abayuda nemera kubica n'umwami yanjyanye kwa Esiteri. Twariye n'ubu turasubirayo. Ngo gatatu kuzuye umwami ati none se kwa mwuru utageze ikintu uvuga. Esiteri ati ati ushaka umugabane w'igihugu? Esiteri ati oya. Ati kutavuga? Esiteri ati ngavuga nte ndabyuka ndapfa. Ati ugiye gupfaka? Umwami ati wiki? Ati nabonye amadarapo ngiye kukubwira ibanga nari naranze kuvuga ujya ndi Umuyuda. Ati kandi nabonye idarapo ko mu kwa cumi n'abiri turapfa kandi turi mu kwa cumi na kumi. Arangije ati tegure rero ugiye kujya urapfa ku kazi witekere. Umwami ati reka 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 ninde wabyanditse? Ati si sinabonye sinabonye uyu ari wavuze ngo byakozwe na Hamani. Undi ati Hamani wansinyishije ibiki? Hamani ati nguye mu kantu. Umwami ati ndapfaka epfaka na Hamani. Hamani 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 ati Esiteri niwe nacinye n'ikipe ndaza munsabire imbabazi munsabire. Umwami ngo azaba ati ndebera kandi ati mbume mbumujya ndakubona hano cyane waza serikenze gushingwa. Hamani ngo ariruka ajya azaba ati sinjye ubonye ncitse umwami. Arangije akora ikosa asongora igiti cya mikono mirongo itanu aragisongora ati nubwo batanyemerera kwica Abayuda bose Moridekayi baramwumva. Ubundi kwica Moridekayi kuba ari we wari ibwami cyari ikimenyetso cy'uko bari bwica Abayuda bose ngo ubundi iki giti cyitwa umusaraba iki giti ubundi cyitwa urubambiro kiri mu moko y'imisaraba. Ubundi ngo iki giti nk'iki gihugu ahantu bita ishushanyo ngo kugira ngo imbeba zimenye ko mu murima w'umuntu ari atasi. Ibishyimbo zariye, ibigori zariye. Ngo bafataga igiti ngiki bakagisongora bakakimanikaho imbeba imwe yapfuye. Imbeba yaza kugira ishyimbo yareba hejuru ikabona mugenzi wayo igahita imenya ko ibyo bigori bibujanyijwe. Ngo Hamani mu rwego rwo gusuzugura Abayuda aravuga ngo nzabica nk'imbeba. Ibi bindi babikoreye iki? Muribuke igihe himye umwami witwa Sawuli. Imana ikamubwira ngo tsemba abamareke bamareho. Ngo yasize inka z'inyamibwa asiga n'umwami witwa Agagi. Agagi rero mu rubyaro rwe niho hakomotse Hamani. Hamani abajije amateka asanga Abayuda aribo bishe abamareke mu gihe. Ni nayo mpamvu yashatse ubwiyenzo kuri Moridekayi arwitirira Abayuda bose. Mani tusawa. Fungura sha. Ubundi ngo undi musaraba tubona igihe Petero bamubambye acuraga ngo yanze kubambwa nka Yesu. Aba ati njyewe mugiye kunyica kubera ko nemera Yesu ariko nta wundi muntu mbambwe. Mwimbamba nk'umwami wanjye mumbambe acuraga ngo bamubamba ku musaraba umeze nk'agakubo. Buku ameze atyo bamukubita imisumari ngo agenda ari gutera amakorazi. Ngo undi musaraba uwusanga igihe Yesu yari abambanywe n'ibisambo bibiri ku musaraba.
Yesu ntabwo yabambwe ku musaraba umeze nk'uw'ibi bisambo. We yari afite umusaraba wo guteranya, bo bafite umusaraba w'inyuguti ya ta. Ivuga ngo byibambiwe n'ibyaha byabyo. Ibo ari igisambo cy'ibyo abantu kirabazongoroza kuri finali n'ijuru kiragira. Baba giteye ubusuma icya mbere giti, wa mugabo wakijije abantu wankize. Ibyo uhora uvuga utari gukorera aha ni ibiki? Igisambo kimwe giti kandi witonde. Uyu mugabo badufatanye ibigori ngibiriya, twatoye inzu ya kanaka, ariko uyu mugabo aho badukubitiye nta kirego bamushinja. Rata ye mugabo! Haleluya! Kiti nibyo rero, nta nibature, nta masengesho, nta kwiyiriza, ariko ndabitaha. Nugera mu bwami bwawe, nta na bone fone bro. Nugera mu bwami bwawe, uzanyibuke! Yesu ati kuvuvuze ko ndi umwami, kora hashaka. Uyu munsi njye nawe turi buhurire muri paradiso. Kiba kikubise umufuka kiti ngo nibyo bake. Undi musaraba ni uriya babambyeho Yesu. Undi musaraba ni uyu. Hamani ngo muryango urimo turapfuye sasa. Agiye kubona nijoro burya witinya, igisubizo kiri kugenda kirebaho ikibazo kigeze bizahura. Do ni ukuri, umwami wasinziye abura ibitotsi, yegeye aha abura ibitotsi, arebye aha ati ni ibiki byabaye, ati kanje mu birombe nasi bitunju, ibitotsi nibimfata ndagaruka. Ngo acanye itara, sekereteri kontrabura avuga ati umwami ari kureba akaryama, nawe barabyutse. Ngo ageze aho umwami ari, baravuze ati ati mwami ko uri hano ati ibitotsi nabibuze sha, ati genda ikemata, uzane igitabo kirimo kabati kinini cy'ubucurabwenge, tugisome turebe ibyo twakoze n'ibyo tutarakora. Wenda ibitotsi biri bumfata nsubire kujyana kwibikira ngo umwami ntajyaho. Ndasubira kwibikira sha, ko ati o paje ya mbere, ati twahaye abantu imifuka icumi y'imbungure, ati ihutane ntawufite inzara uhari, ati twubatse amazu y'abantu batari bishoboye 20, ati hano ngo turi mu banjeniyeri. Komeza. Ati urebye twaguze bisi, ati sindi umushoferi. Ati komeza. Ageze ahantu ngo barasomye ngo umwami arapfa. Ati umwami nde? Ati we ahasuberuza ati byicwa ni iki? Ati wari urapfa, ubu ahawe biba byarageze ute? None ni igiki cyatumye njapfa? Ati umuyuda yaratitiye gutyo. Imana iguhishuye ukuntu wari urapfa. Aba arabivuze ati wapfa. Ati si wa muyuda ni nde? Ati ni cyatumye kikaba cy'ibibote kibaga hari icyo. Cyitwa nde? Cyitwa Morodekayi. Ati si none hasi mwavuze ko twamuhaye inka ikamwijerekana? Bati ndamo ikiro cya kawunga. Ninde uri mu gikari uzi kwiruka? Basanga Hamani nijoro na ntacyo. Ati mu gitondo ndica Abayuda. Baravuga bati Hamani, tukarame umwami aragushaka, batari kunshakira iki? Bati ngwino aratukubwira uhageze. Ageze ku mwami ati umwami ati Hama atukaraba ati bo ati ndashaka kugaba. Hama ati nta wundi yagabira, twari turi kumwe ejo bundi kwa Esiteri nija kunda. Muratekereza ku bintu ngiye kukubwira? Ubushize nabasigayemo akadene, naravuga ngo iri jambo nzarisobanura, naravuga ngo Imana ntishobora gukora ikosa ryo kukubaza ikigezweho uri mu bibazo, kuko ikikubajije wavuga ikidakenewe, ahubwo yo njye Imana izi ibikenewe. Ireba ababizi bitabareba, akaba arimo babisubiza. Haleluya! Akaba arimo babirute. Hamani Morodekayi, uzi izina wa Morodekayi? Umwami amuhamagara yari kuvuga ngo iki?
bari kumwana ngo umwami akunze kubaha ati ama umufuka wa kawunga ati umwami akunze kubaha amuha bote nsha umwami akunze kubaha ati amuha igikoti gishuha umwami akunze kubaha ati nakurira uko defense ariko imana ntishobora kugira uko gukora ikosa ndashimira imana ko yaduhaye umuvugizi uzi kubivuga neza witunguka arangije aho barazanye umuhungu hamani bati wabitekereje ati vrema ati njanzu nzabaye mu hoteli zose dukaze witunja kanura amaye imyaka kandi ati hari ikintu ntaraba Imana iti ubu ngiye kukuyobora muzimamo ngo amane yowe ni iki umwuka uburaje uti vuga ati ngiye kukubaza bitatu icya mbere uwo mwami akunze kubaha bamugenzereza bake umwuka tuvuga ikanzu amana ati ni uko umwami yakuramo ikanzu akayimwambika umwami ati nta kibazo hamana agiye kwambara ati uretse ubyina mbere y'umuziki urambarira rimwe shira hariya ati cya kabiri ati ni uko yareba ifarashi umwami agendaho akayimuha umwami ati ngiriye icya gatatu haleluya icya gatatu ni uko yakuramo impeta akagira ute akayimwambika umwami agira ati ko utari kunyambika ati uretse shira hariya arangije ikintu cyahabuye umwami gikomeye araba ngo ni uko umuntu w'ikirangirire umuntu w'ikirangirire popirari umusita uzwi mw'iki gihugu usumba abandi yafata ransevu mikoro ukuntu bazi kubidusabira bitonze abantu bari hano haleluya ikigoye ni ugusenga igisubizo bazakikuvugira umwami ati akagira ute arandi aravuga ati uwo muntu urusha abandi kumenyekana agafata kuri ya farashi ya wa muntu umwami yatoranyije akunze kuba yarangiza akagera mu mujyi kwa rubangura ni wo hagaraga abantu benshi yahagera akavuga ngo dore uwo mwana akunda kubaha yagera imbere akagira neza muri karatsiye zose akavuga n'iryo jambo umwami aturarangije hamana ati sefe birarangije numve ibindi nzabyishakira umwami atumva nkubwire rero wasengeye mu butayu hamana ati gusenga ni biki wavuganye n'iyihe mana ati yiye mana harajya imana se ati wasangiye mu cyo cyumba harajya ati icyumba cy'icyumba ni ibiki arangije aravuga ngo ubwo ibyo byose utabizi ibyo byose wavuze nta na kimwe ukuyeho wakigabanya nkakunyuka genda unzanire uriya muzamu uri ku rugi uriya muzamu witwa Moridekayi umuzane n'umugeza byose uko bingana umwambi igikanzu ndeba umwambi igimpeta ndeba ajya ku ifarashi ndeba ni wowe ukurikira mu bantu bawe mu bantu bakunye ni Ahasuwerusi na Hamani soza umuntu w'ikirangirire ni Hamani ufate ransevu ugende wava ngo dore umwami akunze kubaha reka mwana we dore umwami akunze kubaha arangije umuhungu Moridekayi ati Moridekayi umwami aramushaka ati ngiye gupfa ati humura rirasohoye ngo amaze kwambara Moridekayi ngo yicare ku ifarashi
Awaza ngo kuko umwami mana zantaba. Bani chaje tumata nga. Mumaso yanje hagakomeye. Ngo hakaba nkuruta. Hangi yabango sinzakorwa niso. Abadiyo. Nta kiryo. Ngo kuba n'umuntu waguteje ikibazo azanye n'igisubizo. Tujye gusenga. Nsubira mu majyaruguru ariko ni ugusenga ni inshuro zirindwi igiye kuzenguruka. Iyo bitwa yaridutse. Ni inshuro zingahe? Zirindwi ngiye gusenga. Nutarakiza na kinzanire vuba. Kuko yariko yageze ute? Abafatanyije nanjye kwizera Amen. Imana irebe ibiganza byose byizeye ko ishoboye byose. Kiki kintu ubundi Imana ishaka. Ntuzi ngo Yeriko yarituwe ni ukuzenguruka karindwi. Ka gashumi gatukura bashyize ku idirishya rya Rahabu. Nicyo niko karituye Yeriko. Ariko kuzenguruka cyari ikimenyetso cy'uko Imana ishoboye byose. Yeriko rero yaridutse, tugiye kuzenguruka karindwi. Bagiye kumfungira inzugi. Dusenge. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hani ho mana mvuganira nawe. Hani ho mana. Hani ho mana. Hani ho mana. Hani ho mana. Kumenya ko aho ikibazo cyari kuzatwicira wahateretse igisubizo. Twewe ntabwo tugiye gusenga mwumve mwumve, ntabwo tugiye gusenga tubwira Imana ngo subiza biriya bisubizo. Tugiye gusenga tubwire ngo urakoze ko wabishubije. Haleluya. Amen. Uzikurinda Mana we. Uzikurinda Mana we. Uzikurinda. Haleluya. Haleluya. Amen. Tujye gusenga dushima, sibyo? Tubwire Imana ngo urakoze ko wabishurije. Urakoze ko wabishurije. Haleluya. Urakoze ko wagize ute? Wabishurije. Mfite ibimenyetso birenga kimwe. Binyemeza yuko izagirira neza. Mfite ibimenyetso birenga kimwe. Uri mana uri mana uri
Hazagan
abo niho